inyenyeri imurikira rubanda. Isango, Isango, Isango Star. La première chose, c'est que on voit la transformation, la vie de la population, surtout à travers ces infrastructures qui sont en train d'être construites tout près de notre parc, mais aussi l'éducation, le courant, la distribution d'eau, mais aussi les businessmen. J'ai parlé tout à l'heure de la ville de Musanze, mais aussi les autres centres de négoce, les centres là à côté. Si tu arrives à Kinigi par exemple, Kinigi commence à devenir une grande ville maintenant. Donc, au cours de ces 20 dernières années, il y a eu beaucoup de transformations au niveau de la population, au niveau des business, mais aussi la conservation, c'est aussi important parce que la population a compris l'importance de cet événement et la population participe elle-même dans son grand projet. Ils sont les premiers à prendre les initiatives parce qu'ils comprennent la valeur et l'importance de notre parc. Donc, ces 20 dernières années ont été des années de transformation. Je dirais, c'est journey. Donc, la population a complètement changé. Si tu vois les gens qui abîmaient la forêt, si tu écoutes maintenant les testimonies, tu comprends qu'il y a beaucoup de choses qui ont été faites au cours de ces 20 dernières années. Et on est content que le nombre de gorilles continue à croître. Et on espère que même dans l'avenir, la tendance continue. Merci beaucoup. Good morning, everybody. Marawute. It's a great honor and a great pleasure for me to stand here this morning. The reason we organize it together with our partners in government here in Rwanda is that the Kwita Izina ceremony and gorilla conservation in general is almost the pinnacle of what we think can be achieved using Africa's natural resources into a sector that generally does not generate sufficient income to support itself and depends on donor funding, into a vibrant economic sector for the countries that have such wonderful wildlife and natural resources available to use. So the Business of Conservation Conference attracts influential leaders, experts from across Africa and across the world, to develop the models around conservation, to talk about policy changes, to talk about how we reinvigorate this sector and turn it into a sector that generates economic income and prosperity for the people of the continent. We are about changing the conservation narrative. Conservation is business for us, and nowhere is that exemplified more than the model here in Rwanda around gorilla tourism and the Kwita Izina ceremony. So we need to ensure that the conservation narrative is agreed and that there's buy-in from local communities. Once again, we see Rwanda leading in this respect. We, through the conference, aim to raise awareness about the need to change this narrative, and we provide concrete and innovative examples of how to do this, as well as stimulating the discussion that unlocks new ideas. Of course, Rwanda is unique in having gorillas as a focus for the model. But every country in Africa has different sources of biodiversity that could be monetized, marketed, and made to contribute to the economy in a similar way.
we discuss everyone's role in the business of conservation. People and communities are at the center of how we envision conservation to be a success. And of course, the youth are extremely important to us. We aim to develop a pipeline of conservation leaders for Africa and connect them to the stakeholders, the private sector and the government, so that they can play a role in the future. At the Business of Conservation Conference, all our students have free entrance. And they also have a stand of their own where they will be able to receive possible employment offers or internship offers. They form an active part of the Business of Conservation Conference. It's a part of their education. It's not just a gathering of international experts. And in fact, this echoes the mission of the African Leadership University in general. I think the African Leadership University is one of the most innovative educational institutions in the world. We focus on solving the problems of Africa by allowing students to select a mission. And of course, many of them select conservation as their mission. And it doesn't always involve wildlife, it involves a full range of sustainable activities from recycling through to the classic conservation model, land use change, agroforestry, and the general sustainable activities that are going to drive us forward into the next 30 years as we meet the challenges of climate change and global warming. So the conference format has been thoughtfully constructed to give us an opportunity to have a wide range of stakeholders. It's talking about innovative, sustainable financing, community empowerment and engagement. How do we measure impact? How do we measure what we're doing? How do we know we're successful? Technology and AI is going to be at the heart of that. The theme around Grow Your Money, African biotrade, carbon and biocredits. These are hot topics for Africa that represents, such huge resource for the world in terms of addressing climate change. And then raising the awareness and building the capacity in the conservation sector. Traditionally, conservationists have been educated in science. As the field changes, they need to be educated around management. They need skills in budgeting. They need skills in setting strategy. And those are some of the aims of the conference this year. We're expecting about 300 participants from government, from private sector, from NGOs, academia and research. And we have already attracted professional conservationists, of course, but also investors who wouldn't normally be at a conference of this kind. Politicians, entrepreneurs, the media, local communities, and traditional leaders are all represented. Technology is going to unlock so many different sectors of our economy, and conservation is no exception to that. All of those that work at the nexus of conservation and economic growth will be present here between the 14th and the 16th of October, just before the Kwita Ezina ceremony. I'd like to briefly acknowledge the following organizations whose generous donations have supported us to get to this stage of the conference. Our conservation lead partners are African Parks, the Rwanda Green Fund, One and Only Resorts, and the African Leadership University itself, which as an institution has contributed a significant amount of resources. Our big five conservation partners are Mass Design, the UNDP, I think who are represented here this morning, and EcoPlanet Bamboo. And our wildlife resilient partners are the International Crane Foundation, Journeys by Design, and Azam. For those of you who are interested in attending, registrations are still open on our website, and the one-time flat rate of $50 is available to all Rwandan participants. To conclude, the African Leadership University aims to generate the next generation of leaders across the board, not only in conservation. As a School of Wildlife Conservation, we see Africa's biodiversity as an economic asset. Our vision is to see Africa as a biodiversity powerhouse. And the Kwita Ezina ceremony and guerrilla tourism in general
is the pinnacle of what is possible. The partnerships between government, the policies that involve communities that have been carefully put in place, the private sector that is recognized and as an important player, and academia, both local and international, all joining together to make this a success. This is the model that we'd like to see replicated. Of course, it'll be different in different countries with different resources, but in principle, this is what we see as a future for wildlife conservation, for natural resources in general. So I'd like to thank you all this morning for your attention, and I'm happy to hear your questions later on this morning. Thank you very much. Bonjour. Donc, je vais prendre les questions en français et je demanderai à mes collègues de m'aider pour des questions en Kinyarwanda. Donc, par rapport à la première question, est-ce qu'on attend cette fois-ci des organisations internationales? Quel est leur nombre approximatif et quelle est la part des fonds reversés aux populations pour tout ce qui est attrait au programme Tourism Revenue Sharing? Alors cette année, on attend à peu près entre 100 et 200 organisations partenaires. En tout et pour tout, on a à peu près 2000 invités, notamment des membres de la Chambre du tourisme, des membres du secteur privé, les sponsors de l'événement, les namers et leurs accompagnants, les membres du gouvernement, etc. Et bien sûr la population locale qui, généralement, on a à peu près entre 25 000 et 30 000 participants venant des communes, la commune de Musanze, mais aussi des communes avoisinantes. Donc ça c'est pour à peu près les participants à l'événement, sans oublier les artistes et d'autres invités. Alors par rapport à la part des revenus du parc, à peu près, on a parlé de plus de 1000 projets qui ont été réalisés depuis 2005, et dans ce cadre, plus de 12 milliards de francs rwandais ont été reversés aux populations locales à travers les districts, bien sûr, pour la construction de projets d'écoles, d'hôpitaux et d'autres projets locaux. Donc ça, c'est ce que je peux dire. Je pense que déjà, Kwetizina en soi est un événement assez unique au niveau mondial, parce que c'est le seul événement où on réunit les acteurs de la conservation, les acteurs du secteur privé, les membres du gouvernement, etc., pour célébrer une espèce animale qui était, il y a quelques années, vraiment en danger. Au fur et à mesure des années, Kwetizina a donné de la visibilité au travail fait par le gouvernement rwandais et a donné de la visibilité au travail fait par les staffs du parc. Parmi les namers, on a eu des rangers, on a des gardes, des gens qui travaillent au parc. Dans l'histoire de l'évolution du parc des volcans, on a des gens qui étaient des braconniers qui aujourd'hui sont des protecteurs des gorilles. Et donc donner cette plateforme a fait en sorte que la protection des gorilles, l'importance de la conservation. Murakoze, hari ikibazo cyabajijwe no kwizera avuga ati urugendo rwagenze gute rugeza ku baturage kumva akamaro ko kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima ruri muri parike. Ntabwo ari urugendo rworoshye kuko abaturage bari mu bangiza ririya shyamba, ari abajya gutemamo imigano, ari abajya gukora mu bikorwa by'ubuhigi. Ariko ikintu gikomeye cyabaye guhindura imyumvire, ariko noneho n'ubufatanye kubereka inyungu bakuramo. Hari aya mafaranga umuyobozi muri RDB amaze kuvuga agaruka mu baturage, revenue sharing, agakorera bya bikorwa remezo, bakabona amazi, bakabona abatishoboye bakubakirwa, bakabona amashuri y'abana, babona ko noneho parike ibafitiye akamaro directement. Usibye n'ibyo ariko parike ikabaha n'akazi kuko ubu dufite abantu benshi babona
babona akazi mu ngeri zitandukanye, mpereye ku batwaza imizigo ba mukerarugendo abo bita abaporteurs hariya, ni akazi gatunze abantu benshi, bikarenga naho bakabona abo bagurisha ibyo bakora. Harimo ibikorwa by'ubukorikori, dufite amakoperative menshi y'ababoshyi, abadamu baboha uduseke, dufite nk'urugero batangaga rwa Red Rocks bashobora gukora performance, ba mukerarugendo bakabona umuco wacu, ariko nabo bakakura amafaranga na business zikagenda. Rero ibyo yavugaga tutegura ko hari abaturage bahariya bagera ku 30,000 nk'iki gikorwa cyonyine bazakitabira, ariko dufite n'abashyitsi barenga 2,000 batumiwe. Abo bose bazakenera ikibatwara ku buryo usanga amafaranga ageze ku bantu bose, abamotari, abanyonzi, abari muri transport, ariko aho restaurant bakoresha, aho barara, ugasanga amafaranga ageze ku bantu benshi bishoboka, bigatuma abantu bumva ko pariki bafitiye akamaro muri rusange. Dufite n'abatanga ingero rero zigaragara, success stories. Iyo ufashe nk'abitwa Sakora yatangiye ihuza, kandi abenshi ni nako bimeze, abahoze mu bikorwa nk'ibi byangiza pariki babasha gukora, biteza imbere. Ubu Sakora iri mu bantu ahubwo b'abafatanyabikorwa bakomeye b'intara. Akenshi iyo tugiye mu bikorwa byo gufasha abaturage batishoboye, Sakuriza mu ba mbere badutera inkunga mu gufasha abaturage. Abazabasha kugera i Musanze mu Kinigi, wenda muzabona n'ikibuga Sakora badufashije kubaka, hazabera umukino uzahuza abakozi ba RDB n'abakozi b'akarere ka Musanze. Tudashidikanya ko abakozi ba Musanze bazatsinda, ariko muzareba icyo kibuga ukuntu kimeze. Ni Sakora yateye inkunga y'amafaranga atari make kugira ngo icyo kibuga cyubakwe mu murenge wa Kinigi, n'ibindi bikorwa byinshi bakora muri mirenge yegereye parike y'Ibirunga. Ibyo byose rero ni ingero zifatika z'urugendo rwagoranye, ariko uko abaturage bagenda babona ko buri mwaka parike ibazanira ibyiza, bituma barushaho kubyumva. Noneho nuko urubyiruko n'amasomo akabigiramo uruhare, uko basohoka mu ishuri ari benshi, amashuri yubatswe n'ibyo dukesha parike, abavuye mu ishuri babyumva kurushaho. Nkeka ari ibyo njye nabajijwe, cyetse na hari icyo nibagiwe, ariko nuko urugendo rwagenze muri rusange kandi turabyishimira muri rusange. Ndakomoza ku kibazo cyabajijwe na Kayezu wa muri RBA kubijyanye n'abashitsi tuzakira. Ntabwo ndi buvuge abastare, ndavuga abandi bashitsi dufite bakomeye, aribo bantu batuzanira mu mukerarugendo, abantu bagurisha ubukerarugendo mpuzamahanga bari mu bihugu bitandukanye, duhereye muri Amerika, za Canada, Ubwongereza, i Burayi, mbega mu Buhinde, ariko no mu bugane wa Afurika. Dufite abantu 20 bazaza bacuruza ubukerarugendo, baje gusura igihugu kugira ngo babashe kumenya ibyiza biri mu Rwanda, bagurishe, nibasubirayo badufashe kugurisha ubwo bukerarugendo. Abo ni abantu bazaza bakamara iminsi 12 basura ahantu hatandukanye nyaburanga, kugira ngo babashe kumenya amakuru, bamenye n'ibyiza dufite mu buryo bufatika, kugira ngo nabo babashe kugurisha ibintu bazi. Harimo n'abandi bagera kuri 20 nabo bazaba mu bihugu nk'ibyo twavuze bitandukanye, birimo ahantu hava ba mukerarugendo benshi b'abanyamakuru baje kwifatanya natwe. Nabo bazamara iyo minsi bagenda ahantu hatandukanye, bareba ubukerarugendo bwacu ko buteye ahantu hatandukanye, nibasubire badufashe kumenyekanisha ubukerarugendo bw'u Rwanda. Ibindi navuga uyu mwaka dufite harimo guhuza abakora ubukerarugendo bwacu bari hano bacuruza ubukerarugendo, nabo abanyamahanga bazabaje kudusura bacuruza ubukerarugendo,
mu nama kugira ngo bamenyane babashe gukorana. Icyo gikorwa nacyo turagifite giteguye tariki 26 kugira ngo tubashe kubahuza baganire barebe uburyo bakorana byimbitseho mu kugurisha no kudufasha mu bukerarugendo bwacu. Par rapport à l'importance de l'événement, je crois que Madame la CTO a bien parlé du rôle de l'événement et des événements de conservation en général, mais je voulais juste ajouter que ce rôle est primordial parce que si on n'a pas de touristes, je dirais que ce serait même difficile de pouvoir conserver, car nous avons beaucoup de revenus qui entrent dans nos des recettes venant des parcs qui aident à conserver non seulement le parc des volcans, mais d'autres parcs aussi. Donc c'est vraiment primordial d'avoir cet événement qui non seulement promouvoit la conservation, mais aussi le tourisme, parce que nous avons pendant l'événement beaucoup de gens qui viennent pour visiter, mais aussi connaître beaucoup sur les nouvelles du pays et pouvoir nous aider à vendre la destination. I think those are the questions I can respond. The rest, maybe Ariela can help us. Good morning. Ku bibazo byabajijwe mwaramutseho mwabajije abana b'ingagi bazita kwa mazina n'abana 22 uyu mwaka nkuko mubizi tuba dufite ikigero cy'uwo mubare buri mwaka w'abana bitwa amazina. Ndumva ibindi uruhare rw'abaturage uruhare cyane rw'abaturiye parike y'igihugu ndetse y'ibirunga ariko ndetse na parike zose z'igihugu. Ndumva nyakubahwa gavana yabisobanuye neza. Niba hari andi makuru mwifuza kutubasangiza turayabaha. Ikintu cyabajijwe n'abashyitsi dutegereje dukunze kubasaba kwihangana tugategerezanya aka kabanga tuba tubabikiye mu gaseke keza kandi tuba tubategurira, ariko twabaha ibyiciro byabo dutegereje. Harimo nibyo bamwe mu bise amazina abana b'ingagi mu myaka yashize, harimo abafatanya bikorwa batandukanye abashya cyangwa se abasanzwe, ndetse harimo n'ibi navuga ibyamamare ku isi mu bikorwa bitandukanye. Hari bya sinema, hari byo muri muzika, ariko harimo byo muri football cyangwa muri siporo muri rusange. Ndumva nahinira ahangaha kugira ngo tubabwire ko ako gaseke gapfundikiye karimo byinshi muzishimira kubana natwe, kandi muri iyo tariki abayobozi bakomeje kugarukaho ya 18 y'ukwakira. Murakoze. Thank you. Now we are moving to the next round of questions. Please let's maintain 3 questions per round. Thank you. Murakoze, nitwa Ibarushimpuhwe Bihoyiki Keve Christian, umunyamakuru wa BTN. Ari kibazo mugenzi wanjye Adams yari yabaje ariko tutarasubizwa kijyanye n'amafaranga iki gikorwa nibura muri no myaka 20 kimaze cyagiye kinjiza mu isanduku ya leta cyangwa se kinjiriza igihugu. Icyo ngicyo nasaba ko CTO yagiheraho. Ikindi ndakibaza Ariela, ari gahunda yo kwagurira ya parike kugira ngo yaguke abaturage bahaturiye bigizwe hirye cyangwa se batuzwa handi yaguke kugira ngo bitewe n'umusaruro iri gutanga. Icyo gikorwa muratubwira aho kigeze muri gukorana n'abaturage mute? Murakoze. Murakoze, nitwa Joseph Radukunda, ndi umunyamakuru wa Power FM. Ikibazo cyanjye ndakibaza RDB. Mu kwita izina hari uburyo mwarebaga amazina y'abanyarwanda bafite ibyo bakoze by'indashyikirwa nk'umwana wubatse nk'umuhanda abikoreshejwe n'imbaraga ze bwite, mukamuha ayo mahirwe yo kugaragara kuri stage akita izina, ariko nanone bikaba byamuhesha andi mahirwe nko kumuhindurira ubuzima. Aho mwabikoze umwana yaherukaga ubwo ngubwo yahawe ayo mahirwe, ariko ntiyongere gukurikiranwa ngo afashwe ahindurirwe ubuzima nyine nk'uko
biba biteganyijwe. Muratubwira icyo mwaba mwarabikozeho ndetse n'uburyo mubiteganya kuri ubu ngubu. Ikindi mpereye ku cyo mugenzi wanjye yaramaze kubaza, mu kwagura parike ubukerarugendo bushingiye kuri parike y'Ibirunga buri kugenda bwaguka n'ibyo, ariko mu minsi ishize twumvise ko hariya mu majyaruguru nyakubahwa gavana abitubwireho ibirayi nibwo byahenze kurenza uko byigeze bihenda, navuga ko ari mu buzima bwa Musanze. Bamwe bakabishingira ku kuba ubu buhinzi bw'ibirayi butagifite agaciro hariya mu nkengero za pariki y'Ibirunga. Muratubwira uburyo mwizeza abaturage ko ubu buhinzi bw'ibirayi bugishoboka, cyangwa se niba butanashoboka iterambere rishingiye ku bukerarugendo bwa pariki y'Ibirunga hari icyo bubateganyiriza ku buryo kwezi ibirayi hariya byakurwaho bakajya gushaka kandi babihinga, cyangwa se bakagendera nyine kuri income iva muri pariki y'Ibirunga. Murakoze. Nitwa Javet, umunyamakuru wa Inyarwanda. Nashaka kubaza guverineri, kuva iyi gahunda yo kwita izina yatangira hamaze gukoreshwa miliyari zingahe mu mishinga ishingiye ku baturage baturiye parike? Hanyuma nadufashe dusangize ni gute iki gikorwa cyo kwita izina cyahinduye umujyi wa Musanze umujyi w'ubukerarugendo niba ariko navuga. Hanyuma yaravuze ko hari abazaza kwita izina baje mu bitandukanye, ariko harimo n'abashya. Dufashe kumenya mugendera ku kibundi muhitamo abita izina, ese hari nabo mutubirane nibaboneke cyangwa se nibaze wenda kwenda impamvu runaka. Hanyuma munadusangize umwaka ushize twabonye ko hari harimo umwihariko, buri wese yateguye umuhango wo kwita izina bafite umwihariko kuri inshuro 20 ho umwihariko n'uwe. Murakoze. Thank you. We will have Ariela answer the lead on answering the first question and the first part of the second question. Thanks. Murakoze. Wenda ndagenda nkora kuri ibibazo bitandukanye byagiye bibazwa, kuko byinshi byagiye bibazwa no mu Kinyarwanda. Wenda duhereye ku abana cyangwa abanyarwanda muri rusange ntabwo bahejwe mu gikorwa cyo kwita izina. Uko mubizi igikorwa cyo kwita izina gishingiye ku muco nyarwanda, bityo rero abanyarwanda aribo ba mbere ndetse bafatiye mbere mu kubungabunga ibidukikije tuba twishimira ibyiza byagezweho, duhera aho ngaho. Abanyarwanda nabo barimo ndetse nabo barimo tubahishiye. Mukomeze rero mubane natwe muri gahunda kuko ayo makuru muzasangizwa mu gihe nyacyo. Ikindi kibazo cyari gahunda yo kwagura parike y'Ibirunga. Navuga ko ari gahunda ahubwo yo guhindura y'ikitegererezo, cyita a bold vision. Ni intumbero iri muri gahunda ya leta y'u Rwanda ndetse binyujije muri RDB n'abafatanyabikorwa. Iyo gahunda igamije mbere na mbere guhindura imibereho y'abaturage, mbere ko duhindura imibereho y'ingagi. Ariko ikibidutera ni iki? Habayeho inyigo zigaragaza ko hari ubucucike mu bice bya parike y'Ibirunga, bigaragaza ko mu gihe kiri imbere ibyo tuvuga ngo ingagi ziriyongera ziratanga amadevize, ahubwo zizagenda zisubira inyuma zigakendera tugasubiraho twahoze mu myaka irenga 30 ishize. Bityo rero tukaba twarabonye rero ko kubungabunga ibidukikije bitanga umusaruro mu bukungu bw'igihugu, mu bukungu bw'aho amapariki abahereye ndetse n'ubuzima bwa buri munsi bw'umuturage uturiye pariki y'igihugu. Iyo ntumbero rero, iyo gahunda izagaragazwa mu buryo bugari. Ni gahunda y'imyaka myinshi, ntabwo ari gahunda y'igihe gito, ni gahunda y'imyaka 10 ndetse inakorwa, nkeka ko gavana aza kubigarukaho, haganirijwe cyane abo bagenerwa bikorwa, kuko abaturage baturiye pariki y'Ibirunga ndetse na pariki zose z'igihugu nibo ba mbere bagomba kubona ibituruka mu kubungabunga ibidukikije. Bityo rero nagira ngo mbasangize iyo gahunda. Ni imyaka 10 iyo duteganya, ifite agaciro navuga kagereranyije k'imiliyoni 300 z'amadolari azagenda ashyirwa mu bikorwa bitandukanye. Ibyo bikorwa birimo kwagura nk'uko babivuze, harimo kuzahura urusobe rw'ibinyabuzima rwo muri ibyo bice, kuko nk'uko byumvikana ahantu hari hasanzwe hakorwa ibikorwa by'iterambere hagomba gusubizwa uko hahoze kugira ngo
turavuga ingagi ariko ntabwo ari ingagi gusa, harimo n'izindi nyamaswa zisangwa muri pariki y'ibirunga, ariko uko tubikora twongera amashyamba ni nako tugabanya ingaruka zituruka ku mihindagurikire y'ikirere, niko byitwa climate change, nabyo kugira ngo dukomeze turwanye izo ngaruka z'imihindagurikire y'ikirere. Ikindi navuga kirimo ni kubakira abaturiye abazavanwa aho ngaho hateganyijwe herekanwe mu gishushanyo mbonera cyateganyijwe ku cya pariki y'igihugu, kwagurirwa pariki y'igihugu y'ibirunga. Abazaturuka rero bazabanza bubakirwe, bahabwe imirimo, bahabwe ibikorwa by'iterambere bibafasha kubaho buri munsi no gukomeza gusarura umutungo uturuka mu bikorwa by'ubukerarugendo ndetse no kubungabunga ibidukikije. Icya nyuma navuga rero ni muri rusange abafatanyabikorwa dukorana nabo, harimo ibigo bitandukanye byo muri guverinoma y'u Rwanda bishinzwe iyo gahunda, ariko harimo n'abafatanyabikorwa nka World Bank. Uyu munsi mu cyo twita phase 1 igice cya mbere cyo kwagura pariki y'ibirunga kizagaragazwa ku mugaragaro uyu mwaka, ndetse tuzaba dufatanyije na World Bank ndetse n'ikindi kigo kizwi mu kubungabunga ibidukikije muri Afurika cyitwa African Wildlife Foundation, ndetse n'ibindi bigo nka Dynforce Gorilla Fund, nka Wilderness n'abandi. Ibyo byose rero tuzagenda tubigaragaza mu bikorwa bitandukanye umuyobozi yigeze kugarukaho bizagenda biba muri iki cyumweru. Murakoze. Hari ikibazo Joseph yabajije ati se gahunda yo kwagura parike ntishobora kuzagira impact ku buhinzi. Nyiraga yaramaze kubivuga ko ari gahunda y'igihe kirekire, nta nubwo ari gahunda izadutungura. Ni gahunda tugenda tuganiraho twese nk'inzego imyaka 10, cyane cyane tuganiriza abaturage, tuganiriza abahinzi, ariko tunashaka ibindi bisubizo. Wigeze kugira impungenge ukavuga uti se mu minsi yashize wenda ko igiciro cy'ibirayi cyazamutse, nta nubwo gahunda iratangira, implementation ntirageraho ku buryo twavuga ngo ni ubutaka twahingaga buracyahingwa. Ntabwo ari ibyo twavuga ngo byatumye igiciro cy'ibirayi kizamuka. Ni fenomene dukunda guhura nayo iki gihe, cyane cyane ko ubu habaye n'izuba ryamaze igihe kirekire, kandi muri ya ntara yacu dukunda guhinga ibirayi akenshi muri aya mezi, nibwo turi gutera ibirayi, kurya akenshi ibirayi byinshi mu kwezi kwa 12 muri aya matariki ni ibirayi turatwera. Ariko natwe twafashe ingamba dufatanyije na RAB ku buryo twabonye imbuto nshya zitari imbuto zikunda ahantu hakonja gusa. Ubu hari umushinga twatangirije mu karere ka Rulindo, hagiye kujya hava ibirayi byinshi cyane. Twatangirije mu mwaka ushize, twakoze igerageza ry'izo mbuto mu murenge wa Kisaro, ubwo ni mu karere ka Rulindo, ariko no mu murenge wa Rutare mu karere ka Gicumbi, ku buryo ikibazo cy'ibirayi rwose twizeza ko kitazabaho, kuko natwe twafashe ingamba. Kurana n'abaturage rero, abaturage turagendana muri uru rugendo. Abazasabwa ko bimuka turabaganiriza kugira ngo bitegure hakiri kare, naho bimukira tutangire tubatekerezeho hakiri kare, n'ibikorwa remezo bazasanga byose bihari, ku buryo nta ngorane tuzagira. Uko buri gice, uko pariki igenda yaguka, aho igomba kwagurwa buri mwaka, abaturage bazagenda baganirizwa ku buryo nta impact mbi izahaba. Umunyamakuru wa Inyarwanda yabavuze ati se amafaranga ubundi avamo nangahe, yafashije iki? Ngira ngo umuyobozi yabivuze kare ko muri parike zose hamaze kuboneka mu bukerarugendo hamaze gutangwa miliyari 12, ariko twe kuri parike y'ibirunga ariyo mvugaho nge ku giti cyanjye aka kanya tumaze kubona amafaranga aturuka kuri iyo nyungu ya miliyari 5 na miliyoni 160 yagiye muri iriya mirenge 12 yegereye parike. Ubwo hakaba amafaranga arakoreshejwe mu mishinga irenga 659, aribyo navuze kare mvuga ko imyinshi muri iyi mishinga 50% yari imishinga igamije guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi,
natanze ingero ku buvumvu, abavumvu bahawe inkunga, ariko hari n'ayagiye 35 ku bikorwa remezo, harimo kongera amazi muri iyo mirenge, harimo kubaka amashuri, harimo kubaka amavuriro, harimo kubakira abatishoboye, ndetse no gukemura ikibazo gikomeye hariya dukunda guhura nacyo cy'amazi aturuka mu birunga. Imigezi iza iyo imvura yaguye mu birunga, amazi yazaga gusenyera abaturage hariya, iyo migezi ikaba igenda yubakirwa buri mwaka kugira ngo ayo mazi afatwe ye gukomeza kwangiza ibikorwa remezo by'abaturage ndetse n'ibihingwa baba bahinze. Iki nacyo ni igikorwa dushimira kuba tubona iyo nyungu ituruka kuri parike, bikaba binafasha abaturage kurushaho gukunda no kumva akamaro parike ibafitiye. Umwihariko rero wavuze ngo umwihariko nuwuhe kuri uyu mwaka? Umwihariko ngira ngo icyambere ni cyari yaravuze ati muzaze mwireberera abashyitsi, nubwo ari agaseke kagipfundikiye, ariko abazabikurikirana bazabona, ariko n'ibindi bikorwa biteganyijwe ari imbere na nyuma y'iki gikorwa cyo kwita izina. Navuze nko kuri uwo mukino tuzaba tariki 6 z'ukwezi kwa 10 ukabera mu Kinigi, n'umukino nizera kuzaba ubereye ijisho. Hari abahanzi batumiwe, hari abahanzi b'Abanyarwanda, hari abahanzi lokal ba Musanze na Burera hariya, n'abazaza mpuzamahanga, ibikorwa bikazatangira mbere. Umwihariko rero urahari, buri mwaka tugerageza gushaka n'umwihariko, ariko n'uburyo site imitegurwa nabyo bizagaragaza umwihariko. Niyo mpamvu na Karemaze mvuge ni rwose muri sale ntazagire n'umwe ubura muri uyu muhango tariki 18 ntazagire ubura. Ngira ngo ni muri make n'ibyo bibazo nari nabajijwe. icyo nagira ngo nongereho ku mwihariko dushimira cyane ho RDB uyu mwaka, ushobora kuba mwarabikurikiye, mwabonye yuko basabye yuko umuntu wese wifuza kugira igikorwa ategura muri kwita izina yakimenyesha bakakireba, nacyo kigashirwa mu bikorwa byo muri kwita izina. Icyo ni ikintu gikomeye, guha uruhare ari abikorera, ari n'abantu giti cyabo bifuza kugira ngo bagire uruhare mu kwita izina, kugira ngo bategure ibikorwa events zabo zishyirwe kalenda ya kwita izina. Numva ari ikintu gikomeye rwose twashimira RDB. Murakoze, numva ari ibyo. All right, so on the criteria for naming, I think you've seen a trend over the past few years. You've seen people who are in conservation, experts in conservation primarily, partners of the Rwanda Development Board, and then we also have people who are from the entertainment world, whether they are actors, singers, sports legends, current members of the teams from which we are partners with, so the teams of Arsenal, PSG, and others. I think when we sit and look at who can be a namer, it's usually between 20 people and 25 people. It is an honor to be a namer. So these are people who have, of course, reached a certain level of achievement in their respective field, but these are also people who can take the message of conservation further and make it bigger in their respective field. We've had, to give examples, the like of Naomi Campbell. When you come from the fashion world, you've had the likes of Idris Elba, Winston Duke, who has played in Wakanda, and so on over the past few years. And these are people who are able to amplify the message because of the reach they have globally. So I think this summarizes the criteria, and we've been quite consistent over the years in terms of trying to create groups that are representative and that are strong and that can push the message forward. Thank you.
ikindi kibazo tutari twasubije wenda kugira ngo ishusho guhera muri 2008 twajyaga tubona umusaruro uvuye mu urengaho gato miliyoni 180 z'amadolari. Uyu munsi nk'uko nyakubahwa City yabivuze, uwo musaruro umaze kurenga kuri 620 ku mwaka ushize. Ariko niba mwibuka neza, tuvuye mu gihe cya Covid, aho twakomwe mu nkokora na Covid. Icyo gihe tutarajya mu gihe cya Covid, ubukerarugendo bwari bwerekeza mu gukorera hafi billion y'amadolari. Bigaragara rero ko ndetse no muri gahunda ya NST turi kugaragazwa intumbero yacu no kuza ubukerarugendo ku kigero ku buryo butanga arenga biliyoni y'amadolari mu sanduka y'igihugu. Ibyo rero birabafasha kumva inzira tuvuyemo, dukuza ubukerarugendo, ariko ubukerarugendo bwacu bushingiye cyane cyane ku bikorwa nk'uko mwabyumvise by'ibidukikije, ariko n'izindi mu bindi bikorwa by'ubukungu bishingiye ku bukerarugendo. Ive yageze kubigarukaho abereka abafatanyabikorwa batandukanye bari muri kino cyumba cy'inama, bibereka ko ubukerarugendo twakomeje gukora atari bwa bundi gusa bushingiye ku bidukikije, ahubwo twubakira kuri ubwo ngubwo dukora icyo bita diversification. Kandi abafatanyabikorwa bari ahangaha nabo nkeka ko muza kugira ibiganiro nabo bakababwira uburyo ubukerarugendo bwagiye bukura kandi bugaragaza inyungu igaragara ku banyarwanda, ariko no kubikorera ku by'umwihariko bakomeza guhanga udushya. Nkeka ko wari ubwize kuvuga community, muze kubegera bababwira ibikorwa bakora bitanga umusaruro ku rwego rwa ibyo nakwita ngo local economy. Ni ibintu byiza cyane, muze kugira amatsiko nabo mubegere. Au cours des années précédentes et en ce moment, ce que nous pouvons dire, c'est qu'il y a plusieurs productions en cours avec des compagnies qui sont affiliées, partenaires du RDB ou indépendants, des productions indépendantes. La plupart de ces productions sont des documentaires ou des films généralement adressés aux adultes. Et donc de ce fait, je pense qu'il y a beaucoup de travail à faire du point de vue du narrative pour les enfants, comment est-ce qu'on compte et comment est-ce qu'on raconte l'histoire de la conservation aux enfants. Mais je ne vais pas nommer certains acteurs privés. Je peux te parler de titres de livres. On a The ABCs of Rwanda qui parle du parc de la Kagera. C'est un très beau livre pour enfants qui est disponible à Kigali et qui est dans toutes les librairies. Et je pense qu'ils ont une édition aussi ils ont une édition, un livre qui est particulièrement sur les parcs. On parle particulièrement pour mes enfants qui ont 3-4 ans, c'est leur livre préféré. Et au-delà de ça, on a aussi à The Ellen DeGeneres Campus in Musanze, il y a toute une section qui est dédiée aux enfants où ils peuvent apprendre par exemple les sons que les gorilles font. Il y a ils ont des virtual reality glasses. Il y a une petite salle de cinéma qui est dédiée aux enfants. Comme vous le savez, les visites des gorilles ne commencent qu'à l'âge de 15 ans. Et donc très souvent aussi, lorsqu'on a des familles qui ont des enfants, on leur conseille d'aller à ce musée parce que l'expérience est adaptée au jeune âge. Donc voilà, donc c'est ce que je peux dire pour l'instant. On a quelques publications locales, des livres. On a un centre à Musanze et il y a plusieurs productions en cours dédiées essentiellement aux adultes et en anglais. Donc il faut qu'on fasse aussi de travail pour la langue francophone, en français et dans d'autres langues aussi. Voilà. Now, pour la deuxième question par rapport au secteur privé, I will switch in English. It was asked in English, what is the role of the private sector? What do we expect? I almost want to give back the question because as a government, we do our part in terms of creating platforms. And I think the government of Rwanda has shown consistency and has shown consistent support to the private sector. A platform like Kutizina is a platform that should be leveraged, is leveraged, I believe so, by the private sector by selling packages around the event,
by making use of the community exhibition that takes place in Musanze this year from the 4th to the 25th, where you can exhibit and talk about your work, by using the platform of the side event, if that's needed as well, and really being present and seeing how you can promote your company by being in the room. I believe that the opportunity that you have to attend the side events, the BCC, the Business of Conservation Conference, the D-Day, the Gala Dinner, really gives you numerous opportunities for networking, selling your product, and interacting with the right people across the industry. So the message to the private sector is take full advantage of this opportunity, really. And then last is the question about security. Has the situation in the region affected our numbers? For now, no, and we are really grateful. Actually, what we see post-COVID is that there's a phenomenon that we've seen since end of 2022, and it continues to now. Usually the high season was really July to September. Now we see really good consistent number from the beginning of the year all the way to end of September, beginning October. People travel more. There's a phenomenon called travel revenge, if I have to use the word that is common these days. And the most visitors that are injecting money, visiting the park, are coming from countries that are, I would say, the US, main market, the UK, Europe, and the rest of Africa, and it has not affected our numbers. We are also really grateful of the effort of the government of Rwanda in terms of security. Our park are safe, our borders are safe, and the rest of the world knows that, and so far so good. Yeah, I'll let the governor add on that. Thanks. Kinyarwanda. Okay. Reka mbere ku kibazo kimwe cyakomeje kugaruka kijyana n'amafaranga ari parike cyangwa iki gikorwa kizana abaturage. Twakomeje kuvuga ku mafaranga abyarwa n'ubukerarugendo muri rusange, ariko tunabireba mu buryo bugari, kuko nk'uko nari nabivuze, buriya igikorwa nk'iki amafaranga agera no ku bantu benshi utari n'aya RDB igenera iriya mirenge cyangwa se bagabana iriya mirenge muri gahunda ya revenue sharing. Hari abaturage benshi abari muri business, kubera hotel, kubera restaurant barimo, kugera bari muri transport, aba bose inyungu zibageraho ku buryo n'imibare dutanga n'ibyo tuvuga akenshi birenze, kuko buri wese inyungu zimugeraho. Iyo tuvuga ngo turateganya abantu barenga 2,000 bazaza baturutse hanze y'akarere ka Musanze, uwo munsi bakazaba bari mu Kinigi, abo bantu byonyine uwo munsi aho bazarara, ibyo bazakenera, ibyo ni inyungu yose igera ku baturage. Ariko no mu buzima busanzwe abakerarugendo bagira ibyo bakenera ababafasha, bakenera impano iyo basubiyeyo bajyana, ibyo byose babigurira hano, bigatuma abaturage inyungu zibageraho. So inyungu rero ni nyinshi, twe kubireba mu buryo buke bw'amafaranga y'ako kanya, ahubwo no muri ubwo buryo bwagutse tuze kuhatekereza. Ikibazo rero twatubajijwe kirebana n'umutekano, ndagira ngo mbabwire ko amajyaruguru umutekano ari 100%. The north is safe. Bose abazazi bazi ko mu majyaruguru umutekano urinzwe, umutekano ari wose, kandi na ba mukerarugendo, intambara zibira hakurya y'imipaka nta impact byagize rwose. Ba mukerarugendo barahubwo urushaho kwiyongera, bizeye umutekano, n'abaturage ubwacu twizeye akazi keza gakorwa n'inzego zacu z'umutekano, ku buryo tuzi neza ko imipaka yacu irinzwe, tuzi ko parike yacu, ishyamba ryacu ririnzwe. Abasura rero nta mpungenge z'umutekano bagomba kugira, nta n'impungenge z'uko haba ikibazo cy'umutekano kuri uriya munsi, kuko amakuru dufite y'inzego z'umutekano n'ibyo tubona twe turi kuri field, rwose nta kintu na kimwe gishobora guhungabanya umutekano w'iriya parike. N'abavuga ngira ngo
mujya mubona nk'abanyamakuru bakomeza kuvuga ibindi, bashobora kubivuga kuko ari amagambo, ariko umutekano twebwe turi hariya turabibona ko urinzwe kandi ucunzwe neza. Nta kibazo cy'umutekano rero cyakagombye kuhaba, na ba mukerarugendo amakuru baba bayafite, nicyo gituma tubona ahubwo ibikorwa birushaho kwiyongera kubera abo dukorana bizeye umutekano w'igihugu cyacu, bizeye umutekano w'imbibi zacu, bizeye n'umutekano uri mu majyaruguru, ku buryo ahubwo usanga ari hoteli zacu, ari abaza gusura, cyane cyane nko muri iyi minsi ho rero ya high season urabibona ko rwose imibare y'abadusura yiyongera. Nta mpungenge rero z'umutekano zakomeza zishobora kuboneka, ahubwo ikibazo nakunze kubazwa ese ko tuzaba turi mu gihe cy'imvura, byo ni impungenge abantu bagira, nabyo si impungenge, ibyo nabyo turi kubitegura ku buryo n'abazaza ikibazo cy'imvura rwose tuzaba twabonye uburyo abantu baticwa n'imbeho, imvura nabo tubona uko tuyikinga kandi igikorwa kikagenda neza. Ntihagire ugira impungenge rero ku kibazo cy'umutekano, imipaka yacu irinzwe neza na pariki yacu irinzwe neza, umutekano ni 100%. Murakoze. I wanted to compliment the CTO on our involvement as the private sector, maybe from I would say in general, not on the travel agency's perspectives only. So we mentioned that we have several activities where the private sector will be engaged during this year's edition. Number one is the farm trips, the trade and media farm trips. So we are expecting 20 travel trade from the Kisos markets, and the private sector will host them. Will host them for those 12 days, and most importantly is the partnerships that are going to be generated with those travel trade, being those from the US, those from UK, Canada, Madagascar. We have several countries that will be represented, so it's an opportunity for us to engage them, but also to generate business opportunities within those engagements. We prepared B2B sessions and networking sessions with those coming to be able for them to be able to engage our trade here, local trade. Number two is the conference that's being organized in collaboration with LAU. We've had engagement with LAU, and we've been given particularly a discount for our members to participate in this conversation on conservation. So all the members of the Chamber of Tourism, the associations, are able to register and benefit from that discount and participate in that conversation on conservation. But also the opportunities for exhibiting during the conference and other opportunities in the conference. There's also a collaboration which we are working with RDB as well on an exhibition in Kwitizina, where also people who have the tour operators, who have your guests in the country are able also to take them there to visit the exhibition, but also participate as exhibitors. So that also, when we come to the side also of hospitality, we are more than ready to receive these guests. We are ready to partner with them. Many of our hospitality stakeholders have provided the accommodation for some of the farm trips guests to be able for them to enjoy Rwanda and so on. So there's a lot of opportunities, but also we mentioned about the events that the private sector will be organizing. So we have several events that will be organized by the private sector during this year's Kwitijena, which is a new development. Thank you. Des 20 dernières années, il y a eu beaucoup de réalisations et qui ont eu lieu grâce aux efforts de toutes les personnes et de toutes les organisations
concernés, all the stakeholders in charge, as they say in English. Alors déjà, nos atouts de la nature, nos parcs, que ce soit au Rwanda ou dans d'autres pays africains, sont vraiment des atouts importants pour nos nations. Donc le message que nous, on peut faire passer au reste de l'Afrique est vraiment, c'est un message de solidarité, c'est de continuer à investir beaucoup plus d'efforts dans la conservation, dans le management des parcs, parce que si nos parcs au Rwanda fonctionnent bien, et que d'autres dans nos pays voisins ou à travers le continent fonctionnent bien, nous en bénéficions tous. Nous sommes tous bénéficiaires du succès de nos parcs, et ça génère plus de tourisme, et donc ça génère plus de trafic sur le continent, et on crée de cela un cercle vicieux. Un cercle vertueux, pardon, un cercle vertueux, désolé du lapsus. Et donc, par rapport aux acquis, déjà, je pense que the involvement of the population, le fait que les populations locales se sentent concernées, c'est leur parc, c'est leurs produits, c'est leur tourisme, c'est leurs touristes. Ils ont vraiment pris cela à cœur. Je pense que ça, c'est la première réussite. Le fait qu'on a un parc qui est très bien géré, où les visites sont organisées, sont structurées, cela c'est très très bien. Le fait que les revenus sont reversés aux populations, c'est aussi très bien, parce que les populations comprennent l'utilité du tourisme et voient les résultats dans leur vie quotidienne au jour le jour. Et donc voilà, je pense que c'est comme ça que je vais résumer la question. Je ne sais pas si notre gouverneur veut ajouter par rapport aux acquis des 20 dernières années et ce dont on est le plus fier, ce qui a été bien. Merci.